mbona ijuru rikinguye kandi ngiye kubona mbona ifarashi y'umweru uhetswe nawe yitwa uwo kwizerwa kandi uw'ukuri, niwe uca imanza zitabera akarwana intambara zikwiriye. Amaso ye ni ibirimi by'umuriro no mu mutwe we afite ibizingo byinshi kandi afite izina ryanditswe ritazwi n'umuntu wese keretse we wenyine. Yambaye umwenda winitswe mu maraso kandi yitwa Jambo ry'Imana. Ingabo zo mu ijuru ziramukurikira zihetswe n'amafarashi y'imyeru, zambaye imyenda y'ibitare myiza yera kandi itanduye. Mu kanwa ke havamo inkota ityaye kugira ngo ayikubite amahanga, azayiragize inkoni y'icyuma, yengesha ibirenge bye mu muvure w'inkazi y'umujinya w'Imana ishobora byose. Kandi mu mwenda we no mu kibero cye afite izina ryanditsweho ngo ubwami bw'Imana ni umutware utwara abatware. Mbona marayika ahagaze mu zuba arangurura ijwi abwira ibisiga byose bigurukira mu kirere ati nimuze muteranire kurya ibyo kurya byinshi Imana ibagaburira, murye intumbi z'abami n'iz'abatware b'ingabo n'iz'ab'ubushobozi n'iz'amafarashi n'iz'abahekwa nayo n'iz'abantu bose ab'umudendezo n'ab'imbata boroheje n'abakomeye. Nuko mbona ya nyamaswa n'abami bo mu isi n'ingabo zabo bakoraniye kurwanya uhetse ya farashi n'ingabo ze. Iyo nyamaswa ifatwa mpiri na wa muhanuzi w'ibinyoma wakoreraga ibimenyetso imbere yayo, akayiyobesha abashyizweho ikimenyetso cya ya nyamaswa abaramye igishushanyo cyayo, nawe afatanwa nayo. Bombi bajugunywa mu nyanja yaka umuriro n'amazuka ari bazima, abasigaye bicishwa inkota ivuye muri ka kanwa k'uhetswe na ya farashi, ibisiga byose bihaga intumbi zabo. Aya magambo yose tubonye ari mu gitabo cy'ibyahishuriwe Yohana ibice 19 guhera ku murongo wa 11 kugeza ku wa 21. Yesu azagaruka nk'umwami nk'uko tubibonye w'ibiremwa byose, aje gutsinda ikibi no guca imanza zitabera. Afite ububasha n'icyubahiro kandi azanesha abamurwanije bose, ari bo Antikristo, hanyuma abakiranutsi bazatsinda naho ababi bazahanwa. Yesu azagaruka atsinde ikibi kandi acira abantu imanza zitabera. Ibi byose tuganira bizagenda bibafasha, nimuze dukomeze tubane kandi mbashimira kubw'umwanya wanyu mwafashe mukankurikira. Dusubire mu kindi kiganiro.